Reka nongere ngusuhuze kandi nongere nguhe ikaze, inshuti wemeye gukurikira MC Rubangukanabigwi. Uyu munsi rero ni wa mwanya tukugezaho amakuru agezweho mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Muri aka kanya rero nkuzaniye inkuru ivuga ko mu Rwanda Ikigo cy'Igihugu cy'Ubuzima RBC cyamaze gutangaza ko hongeye kugaragara indwara ya Covid-19. Ni mu gihe rero hari hashize igihe kirengaho gatoya imyaka 2 n'igice iyi ndwara n'ubundi igaragaye mu Rwanda, ndetse kandi aho yagaragaye cyane cyane mu mwaka w'2020, ndetse kandi iyi ndwara aho yateje ibihombo bikomeye muri bizinesi zitandukanye, yaba mu bukungu bw'igihugu ndetse n'ingengo y'imari y'igihugu cyangwa se ndetse n'imari y'abikorera, benshi bakagenda bahombera, ndetse kandi hakagira n'abandi bantu benshi cyane bahaburiye ubuzima. Kuri uyu munsi rero Ikigo cy'Igihugu cy'Ubuzima cyongeye gutangaza ko iyi ndwara yongeye kuba yagaragara mu gihugu. Twakwibaza tuti: "Ese noneho biraza kugenda gute?" Ahangaha twavuga ko nta byacitse, cyane cyane ko tubizi neza cyacu gikomeza kutureberera kugira ngo hatagira ikiduhungabanya, ndetse kandi natwe ubwacu nk'Abanyarwanda uko twabitojwe natwe kwirwanira ishyaka, ndetse kandi no gukomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo dukomeze kwirinda ndetse no kurinda abandi muri ya njyana yacu nziza cyane igira iti: "Ntabe ari njyewe cyangwa se ntabe ari wowe wo kwanduza cyangwa se wo kwandura iyi ndwara ya Covid-19." Iyi ndwara rero twavuga ko yongeye kugaragara hashize imyaka 2 n'igice. Mu gihe rero iyi ndwara ubwo yari yagaragaye n'ubundi mu Rwanda bari bagerageje gutanga inkingo zo kwirinda iyi ndwara, ndetse aho batanze inkingo kugeza ku rukingo rwa gatatu. Abari bafashe izi nkingo kandi bakanazifata neza, dutekereza ko ari 99%, kandi Abanyarwanda bakaba bari bamaze kumva neza ko bagomba kwivuza iyi ndwara ya Covid-19. Nk'Abanyarwanda rero dukomeze gusenga cyane hato iyi ndwara itongera kugaruka ndetse ikatubuza imikorere cyangwa se ikatubuza amahirwe yo kubaho. Reka nkubwire ngo ntabe ari njyewe cyangwa se ntabe ari wowe wo kwandura Covid-19. Twongere dukomeze twirinda, dukomeza kugira isuku aho dutuye, dukomeza gukaraba cyane, ndetse kandi twongere twibuke udupfukamunwa kugira ngo dukomeze gusigasira amagara. Ndagushimiye, njyewe ndi MC Rubangukanabigwi. Komeza ukore like, subscribe, share ndetse na comment.